Umubyeyi yaranyitabaje ko bamwibye amafaranga 5000 by'idolari. Ubwo ndavuga nti uwo muntu nzamukwereka. Usigaye umara nk'ubu bya Ubu danger. Ndavuga ni ku mbaraga nanjye nahawe na Mukasa, nanjye ndi ruhangara, dore nguriya. Iki? Oh, cameraman mugari ku Icyo nshaka ni ukubona amafaranga yawe. Ari kuza, ari kuza, ari kuza, ari kuza, yaje. Suyu nguyu, suyu nguyu. Niwe, niwe, niwe. Amafaranga yanjye cyane. Mama, muraho neza? Wamagaye hano, ariko wamagaye ufite agahinda kenshi cyane. Nese kuki wamagaye hano? Impamvu naguhamagaye, nakubwiraga inkuru nari ngiye kukugezaho. Nari buze amafaranga yanjye, 5000 by'idolari. 5000 by'idolari? 5000 by'idolari. 5000 by'idolari? Eh. Ubwo ni miliyoni 6 z'amanyarwanda. Eh. Amafaranga bari kuyiha. Mpamvu ubwo nari mfite, nari ngiye kuyoherereza umwana hanze. Wawe? Eh. 5 by'idolari? 5 by'idolari. Ariko niba ukiva kuri banki? Nibwo nari nkiva kuri banki, mvuga ngo reka njye gufata akantu ko kunywa, mfite agashakoshi. Ndanywa, ubwenge bumera nk'aho bugiye. Wagiye mu kabari ufite amafaranga? Ii, Mana nyir'ijuru! Nagiye mu kabari. Ayo mafaranga uri kuyumva? Nafite ayo mafaranga nyine ari mu gashakoshi, ndagenda nafata akantu, ubwenge bumera nk'aho bugiye. Wari uri mu kabari? Nari ndi mu Nyuma yaho kabari. byagenze gute? Nyine ubwo kuko naje gutaha, noneho nje gutaha, ngeze mu rugo mpita nibuka yuko ko nari mfite agashakoshi. Nese watashye gute? Natashye n'umumotari. Watashye n'umumotari? Eh. Watashye ufite agasakoshi? Ni nta mfite agashakoshi. Ugeze mu rugo urakabura? Mpita nibuka ko nagahaye ubwo baza n'umumotari wa kaba yaragatwaye. Eh. Ariko ufite amakuru neza ko ari motari Ni wakajyanye? motari wagatwaye. Nyuma byagenze gute umaze kukabura? Ngo maze kukabura, ndangije nibwo nari ndi kuvuga ati reka nje gushakisha uburyo twagera kuri uriya mumotari. Eh. Ariko wambwiye ko hari undi muntu wahamagaye hano wagufashije. Uwamfashije ni uwanzanye kunyereka uriya umupapa w'umuvuzi. Eh, ubu rero naje kureba umuvuzi hano. Yakubwiye ko ari hano? Eh, yambwiye ko ari aha. None se umumotari turamukura hano? Yego, hano abamotari usigaye abwirwa n'iki umumotari? Umuvuzi aramunyereka. Hano hari abamotari benshi pe, ubwo umuntu yamubwirwa n'iki? Umuvuzi aramunyereka. Ubwo inkuru yajyaho cameraman cyangwa twitaye? Umuvuzi aramunyereka. Umumotari wangana gutya? Abamotari bangana gutya, jyewe umuvuzi wamunzanyeho yambwiye yuko afite ubushobozi bwo kuzanira bwo kunzanyereka uwo muntu wampaye amafaranga yanjye. Kuzana umumotari? Eh. Akamukwereka hano? Akamunyereka. Umuvuzi ari? Umuvuzi ari hano hepfo. Ubu turimo ngo tumurebe. Eh, tujye kureba umuvuzi. Tubuze bwanije, wenda tumanuke turebe n'imodoka itatugonga. Muze mwiriwe. Muzehe, mwiriwe. Amakuru? Ni umuganga se? Ni umuganga, niwe bari bandaye. Ariko urishimye, wagira ngo mwari muziranye. Mwiriwe neza. Mwiriwe, mwiriwe. Muze, ntawe tuziranyira? Turaziranye. Amakuru se? Ni sawa. Eh. Yewe muganga Ruhangara, umubyeyi yaranyitabaje ko bamwibye amafaranga 5000 by'idolari. Ubwo ndavuga nti uwo muntu nzamukwereka. Usigaye umara nk'ubu bya danger. Ubu ndavuga ni ku mbaraga nanjye nahawe na Mukasa, nanjye ndi ruhangara, dore nguriya. Iki? Oh, cameraman. Agaruri. Ni uriya. Ese uriya ni umuntu muzima? Ni Ni uriya. muzima buriya. Ni uriya, niwe bantwaye ibihumbi Ni byanjye 500. muzima, kumumanura biroroshye na uko. Uriya ni umuntu muzima? Ni muzima. Biri sérieux? Ni muzima. Ese nibazaga uburyo ndi bumurobanure mu bandi, burya bamukize mu Ni ipoto. umumotari, uyu nguyu ni umuganga, niwe bamundangiye, bambwira yuko ari uwo ashobora byose, ashoboye byose. Ese uko atagaragara neza uramwibuka koko? Uyu musaza ndamwibuka. Yewe, kubw'imbaraga nanjye nahawe na Mukasa, uyu mumama akimara kumbwira, mbwira ibibazo ki aramanuka ajya hasi, buriya hari ukuntu ndi bubikore biraze kandi. Niwe wanyibye amafaranga. Hajya ngo 5000 by'idolari? 5000 by'idolari. Miliyoni 6. Nese ubwo akimara kuyakwiye wifashe gute ukimara kubyumva? Nyine nahise numva mu mutwe mbaye nk'uhungabanye mu mutwe. Ubwo ngubwo yamfashe nyine, ubwo nari akayoga kari katumye sinzira, kamfashe gutya, hanyuma rero antwara agashakoshi. Nawe ni umuntu mubana mu rugo se? Nta wundi muntu tubana. Uribana? Ndibana. Niyo mpamvu wageze mu rugo tuvuga ati ni motari waba watwaye. Nta wundi muntu wari uhari, ni uwo mumotari wari watwaye, turi kumwe turi babiri. Wenyine? Ni wenyine. Ariko motari ashobora kuba akuye ishakoshi akabona ko harimo amafaranga. Motari niwe watwaye ako gashakoshi harimo amafaranga. Ubwo se abantu bari babona ko wagiye mu bapfumu, ntabwo bazabigira ukundi kuntu? Oya, ahubwo kubera yuko mu bushobozi bugomba kubaho bwanze bikunze, kubera ko iyo kugarura ibyawe ntaho ibyo urumva, ntabwo mu Kinyarwanda cyose Ikinyarwanda kibaho. Kamerama. Muga jye shaka rwose mumanurira nk'amafaranga yanjye. Reka nze nukumanurira. Arimo gutaka, arimo gutaka. Arataka, ariko ari bumanuke. Ese ntabwo urugo Ububabare bw'uko yatwaye iby'abandi, n'undi wese ni kuri wabonye abibone, n'uzajya ashaka Mbese mushaka kugira ajya abanza abaze ukuntu yashobora gutwara iby'abandi n'igihe bizaza. Mbese amushyizana kugira ngo abantu bose bamubone. Urabona ko abahisi n'abagenzi bari kumubona, uwo yatwariye ibintu nawe ari kumubona. Urumva nawe yabanje kugira ubwoba, avuga ati: "Se buriya byaba ari byo bimeze? Yapfuye? Ni muzima? Ntagiye? Ni muzima?" Njyewe ntabwo ndaverifiya, ndi kubona wagira ngo yapfuye. Ndi kubona ari kunyeganyega ariko. Reka mumanure nawe tubibona. Ari kunyeganyega muga. Araje. Muga ari ku Icyo nshaka no kubona amafaranga yanjye. Ari kuza, ari kuza, ari kuza, ari kuza, yaraje. Niwe, niwe, niwe. 5,000 by'idolari watwaye. Ahantu narindi rwose nawe ukuntu nageze, mumbabarire, mumbabarire, mumbabarire. 5,000 by'idolari watwaye, 5,000 by'idolari watwaye. N'uyu nguyu ni umumotari, namubonye, namubonye, n'uyu nguyu. K'ibisambo kagaragara. N'uyu nguyu namubonye, n'uyu nguyu. Subiza, mumbabarire. 5,000 by'idolari. Subiza, mumbabarire. 5,000 by'idolari, 5,000 by'idolari. Urasubiza se? 5,000 by'idolari. Ni habi mu bindi, hari ahantu ni habi. Ese naruhaze? Oya, ntabwo urabizi. Agasambo gusa. Kameramani. Agasambo gusa. 5,000 by'idolari. Ndayasubiza, ndayasubiza. 5,000 by'idolari. Ibanga ndagusubizayo, nutamuha ndagusubizayo, ndagusubizayo. Nabishobora. Agasambo gusa. Nutatanga ndagusubizayo. Agasambo gusa. 5,000 by'idolari. Ariko ni amafaranga menshi wacu. 5,000 by'idolari nari ngiye kuyayoherereza umwana wanjye. Muga wakoze rwose, amafaranga yanjye yemeye kuyampa, agomba kuyampa. N'undi muzajya mubona. Agomba kuyampa amafaranga yanjye. Muga urakoze cyane, amafaranga yanjye agomba kumpa amafaranga yanjye. Nahise muzamura hariya hejuru kugira ngo abashe kumubona neza. Nti: "Nuriya?" Arambwira ati: "Niwe." Ubwo rero ndavuga nti: "Ubwo nimba yemewe kwishyura ndamumanura." Arambwira ati: "Ntabwo bishoboka." Nuko yageze hariya niko ari bumanuke. Ubonye, murabibonye abanyamakuru yayo Amanutse hano nari mpfuye ahubwo. Ariko namanutse ageze hasi, nta gikomere afite. Ni imbaraga rero duhabwa. Tumeze neza. Mumbabarire rwose. Ese uri gutikira ni umuriro wagufata? Ubwoba, ni ubwoba. Ubwoba? N'undi hantu ubwoba. Ese ubundi bakumanitse uri hehe? Nanjye simbizi, nibonye, sinzi uko byagenze. Ariko abaganga b'igihe nawe. Imbaraga duhabwa na Mukasa wampaye imbaraga. Nawe ubwenge bushize. Aza Mukasa, urabona ko Mukasa yaransitse nanjye. Mukasa wakoze ibi? Oya, izi ni imbaraga yampaye. Ni imbaraga yaguhaye. Yo kujya mbikora. Urambwira ati: "Nguhaye imbaraga, uzajya ugenda ubikore nk'uku nguku." Rero nanjye kubera ko uyu muntu ni uwa mbere nari nkoresheje, none mbonye ko imbaraga Mukasa yampaye. Muri make umubyeyi yaragusura arakubwira ngo yakorewe nka byandi bari bakoreye wa muntu. Bari banzi nka cya gihe nanjye nari umusikoro, ariko nkora ibintu bidatunganye, ariko aho mboneye imbaraga ndabona ko mbaza kuzikoresha ko. Ububasha ndabufite. Ubu rero musigaye mukorana we nawe? Turakorana jyewe nawe. Ko mukora amabara, ko nabibonye? Ibi ngibi byo kandi urabona ntabwo twica, ariko tugaruza iby'abandi. Muri make ni uguhana. Ni uguhana kugira ngo tukerekana n'umuntu ikosa rye, nawe akaribona. Uyu mubyeyi twatangiye yarakaye, none ndi kubona akamwenyu ari kose. Amaze kwishima kubera ko umumotari yagaruje ibintu bye, babimugaruriye. Wagiye kuri uyu mugabo ufite icyizere cy'uko azagaruka? Nari mfite icyizere.